Ahagana isaa 2:40, haruguru y'ikiraro cya Kicukiro, habera impanuka ikomeye, aho imodoka nini itwara ibikomoka kuri peteroli yagonze imodoka esheshatu, inagonga moto 11. Gusa babiri bahise basiga ubuzima ndetse abandi barakomereka. Yari impanuka iteye ubwoba. Muri make, uwayibonye yahamutse aravuga ati: "Ese ibi ni ibiki biri kuba mu mpera z'uyu mwaka? Ese Satani ko mbona ari kugenda ku bantu?" Irebere nawe urebe ibyabereye Kicukiro. Mbese ni agahinda gakomeye ku babo. Zimwe mu modoka yagiye igonga, zimwe zagiye zigwamo, hari izangiritse zikagwa muri sitasiyo, moto hirya no hino zari zangiritse. Gusa polisi y'igihugu yahise yagera, ihanamagaza ambilansi kugira ngo bafashe abakomeretse, babajyane kwitabwaho kwa muganga. Babwiye yuko bagomba kwirinda kugendera ku muvuduko uringaniye, bityo bakirinda impanuka za hato na hato, ndetse bakirinda no gukomeretsa, kugira ngo muri rusange turangize umwaka tumeze neza, dushima Imana. Reka dukomeze gusabira imiryango yakomerekeje ababo ndetse n'ababuze ababo. Wibutsa gukora subscribe kandi kugira ngo tujye dukomeza tugendana.